Mwakaza nanone kuri Bansi Life TV. Ubu ni wa mwanya mwiza mumenyereye bageza ibiganiro bitandukanye. Ni kumwe nanjye dohote w'impuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeza gushima abantu mwese mukomeze kubana natwe. Tugiye kurebera hamwe icyigisho gikomeye cyane. Izi ndimi eshanu utazizi. Umugabo umugore muhora mu makimbirane adashira. Bivuze ngo izi ndimi eshanu z'urukundo utazizi, we mugabo we mugore uzasanga mu rugo rwawe hahoramo amakimbirane adashira. Ni ngombwa yuko abashakanye bamenya izi ndimi z'urukundo kugira ngo umwe atavaho abangamira undi, cyangwa se undi abasha kumva yuko undi atamukunda cyangwa atamwitayeho ahubwo ari uko batavuga ururimi rumwe. Niyo mpamvu yuzo mwashakanye ururimi avuga mu rukundo nawe ukabiha agaciro bituma ubasha kumva unezerewe unyuzwe mu rugo. Abagore ururimi bavuga sirwa abagabo bavuga. Uko abagabo bagaragaza urukundo mu rugo cyangwa se muri rusange muri kamere yabo siko abagore bifuza ko barugaragarizwa cyangwa se barugaragaza. Niyo mpamvu rero kwiga bino bintu ni ikintu cyiza kandi gikomeye cyane kugira ngo buri mugabo wese na buri mugore wese abashe kubiha agaciro. Tugiye kwifashisha nanone igitangazamakuru kitwa love.happilycommitted.com cyangwa se love.happilycommitted.com ndetse n'icyo gitabo cya Vive Communique cyanditswe na Dr. Nancy Van Perte muri chapitre ya gatandatu yitwa intimité dans les relations interpersonnelles cyangwa se intimité dans les relations personnelles. Ibyo nasomye nibyo ngiye kubagezaho kugira ngo buri muntu wese abashe kuba agaciro. Ururimi rwa mbere umugabo cyangwa se umugore avuga ni amagambo y'urukundo, ya magambo amwe azamura amarangamutima. Buriya abagore bakunda kuyumva cyane, buri abagore bakizamurwa amarangamutima n'ibyo bumva. Ubwo rero umugore iyo atumva aya magambo hari igihe agira ngo umugabo we ntamukunda. Nimba ubasha kutabwira umugore wawe ko umukunda, umubwira yuko ari mwiza, ko yambaye neza, ko akunyura, mbese bya bintu nyine abashaka kumva mu matwi ye. Iyo utabivuga umugore yibaza yuko hari utamukunda. Ariko ikintu kijya gitangaza hari igihe umugabo abasha kutabibwira umugore wawe ariko akabibwira abandi bakobwa n'abandi bagore. Kuki byoroha? Kuki byoroha ko umugabo abwira umugore wundi cyangwa umukobwa wundi urasa neza, uri mwiza, uraberewe, uteye neza, ariko akaba atatiwe kubibwira umugore we? Ni ukubera iki? Aho hantu rero niho ruzingiye. Umugore rero aba yumva ashaka kumva biriya bintu abandi bamubwira. Ubwo rero iyo ubasha kuba utabimubwira abandi bakabimubwira, hari igihe umugore udakomeye mu mutwe ahita arunduka. Niyo mpamvu rero shuti yanjye kwinda biruta kwivuza. Mu rurimi rwa mbere abagore bakunda kumva mu matwi yabo n'ayo magambo y'urukundo babwirwa. Abagabo rero bo mu ngo iyo bamaze kugeza umugore mu rugo bumva ko bagafashe ntabwo bongera kuvuga bino bintu, ahubwo bakunda kubibwira abandi bo ku ruhande. Niyo mpamvu rero shuti yanjye ni ikibazo hato umugore atazajya yirirwa yarakaye yapfunye ngo ntumukunda kuko utamubwira ingibi. Urundi rurimi rwa kabiri ni ibikorwa by'urukundo. Aha, aho bitandukaniye noneho abagabo bo noneho barakora. Hari igihe umugabo akwereka yuko agukunda ari ibikorwa arimo kugukorera, aragushyigikira mu bikorwa bimwe na bimwe, mu bufasha akagufasha. Mbese abagabo barakora. Uzasanga hari igihe umugabo wawe akuzanira impano, akuzanira akugurira ibintu runaka aragufasha. Uzasanga wenda yagu ikintu runaka ariko kuvuga bikamunanira muri kumwe mu rugo. Rero mudamu hagaciro kino kintu, abagabo hari igihe bakunda gukora ibikorwa bifatika biri tangible kugira ngo akwereke yuko agukunda. Ubwo rero urumva yuko ururimi umugabo avuga nimba ari ibikorwa akoramo, wowe kandi noneho ururimi ushaka ko avuga ari amagambo muzahora mu nduru. Niyo mpamvu rero shuti yanjye kwirinda biruta kwivuza. Ubahira umutware wawe ururimi avuga.
Buriya nugira umugisha umutware wa kafite ururimi avuga ukarumwubahira muzagirana umubano mwiza. Ariko nushaka ko agira indimi mwiza bari abagabo banduzi cyangwa se abandi basore ku ruhande muhura nabo uzasanga ugiye gusenya. Ni ngombwa rero yuko agaciro umugabo wawe akavuga ururimi kandi ukarumwubahira. Icya gatatu, ururimi rwa gatatu, gutanga impano. Nayo ni urundi rurimi rw'urukundo. Umugabo iyaguha impano akabyibwiriza utamusabye. Buriya nta kintu kinezeza umugore nko kuba umuhaye ikintu atagusabye. Hari abagabo bagira iyo mpano akavuga ati "Gyeho nutansaba ngo nuvuga ko nta kintu ukeneye." Buriya umugabo ufite ubwenge. Abagabo icyo barushanya ni iki ngiki? Ni ukwibwiriza atashye mu rugo akakuzanira impano akaguha mbese ibintu runaka bibasha kukuzamura amarangamutima. Ubwo rero nk'umugabo ukunda kugumiriza amafaranga nari kimwe yasohora kandi ndetse hari n'igihe iyo mpano biba bitari na ngombwa yuko biba ari n'ikintu gituma uri bugure, hari n'igihe wagenda nokaca no ku muhanda ugacura bukarumuzana urubonye. Ubwo rero impano abadamu bakunda impano. Ubwo rero ni mudatanga impano agahura n'undi mugabo ku ruhande cyangwa se undi musore ubasha kumuha impano, ni ururimi rw'urukundo gutanga impano. Ubwo rero umugore wawe ushaka kumuzimiza yano mukore umugore nyimukunda bintu cyangwa se udakomeye mu mutwe abasha guhita rwose yisangiye abari abantu bazi gutanga impano. Ni ngombwa rero yuko wiga kuguru rurimi kuko rurimi abagore bakunda kumva gutanga impano. Rwose mugabo udatanga impano buriya abagore bagukiraho akazo. Gutanga impano iyo ariyo yose, yaba ari amafaranga waha umudamu wangu agira ikintu yigurira, yaba ari ikintu wowe wamuguri ukakizana, kitwa impano. Gift yariyo yose mudamu arayinezererwa. Uzamugurira imodoka yayigusabye nabwo izamunyura. Uzamugurira igitenge cya super wax yakigusabye ukigure kuko yakigusabye nibizamunyura. Ariko numuzanira agasuvetoma agasutien wibwirije kazamunyura kurenza ya modoka. Abadamu rero bakunda impano batasabye. Iyo umuntu aguhaye ikintu utakimusabye kiguma ahantu mu mutima nabwo kijya kivoma. Ubwo rero shuti yanjye twirinda biruta kwivuza. Ururimi rwa kane rero ni igihe. Igihe cyiza. Abagabo bakunda umugore ubaha igihe. Abagore bakunda abagabo umugabo ubaha umuha igihe. Niba umudamu wawe utajya umuha igihe atajya kubona. Niba umugabo wawe utamuha igihe atakubona. Aha hantu ururimi ni rupfa rero. Communication ntizakunda mu gihe kidahari nyine. Uzasanga umugabo aboneka gake cyane gashoboka ku mugore we. Ari kumwe n'inshuti ziwe, yatari mu kazi ari kumwe n'inshuti, barimo baraseka mu kabari, mbese umubano ukagenda neza ariko mu rugo bigapfa kuko ataboneka. Niyo mpamvu rero shuti yanjye, ururimi rw'igihe ni ngombwa, igihe cyiza. Igihe mu mabanga y'urugo ni igihe kinicyo gikorwa. Gutegura ayo mabanga y'urugo mukakorana mbese ibintu byinshi cyane binayategura. Igihe rero ni ururimi rw'urukundo. Uhana igihe umuntu ugukunda ntabwo igihe ntabwo bibaho. Umuntu ugukunda akavuga ati "Simboneka uko umushaka ntabwo aboneka cyane cyane nk'abatari abana." Ugasanga umusore cyangwa umugabo muri kumwe rwose nta nubwo yanagutelefona ari yanagwana message ngo aragukunda. How come? Ntabwo bishoboka. Ngo umukobwa aragukunda nashobora kukubonera n'iminota itanu ngo akuvugishe ngo ari mu kazi, akaba mu kazi ajya mu rugo ajya mu bindi bintu byo mu rugo ngo aragukunda gute se? Ntabwo bishoboka. Buryo umuntu ugukunda ikizabikumenyesha ni umwanya guha. Ubwo rero mu rugo niba udatanga umwanya uha umugore wawe cyangwa se uha umugabo wawe azajya kuwushakira ahandi. Hari abagore rwose uyu munsi baba biteguye gutanga igihe baha abagabo banyu. Hari abagabo babiteguye gutanga igihe bagiha abagore banyu. Ubwo rero ntimuzajye muriranga abagore barabanane cyangwa abagabo barabananiye kubera yuko mama mutazi gukoresha izindi mizi z'urukundo. Ikindi cya nyuma rero ni ugukoranaho. Icyo gisho nigishije mu minsi ishize navuze ibintu birindwi cyangwa se gukoranaho mu buryo burindwi abashakanye bagomba gukora. Hari umuntu wambwiye ati se kandi abyita icyaha. None se ikintu gitangaje rero ukoranaho n'umugabo wawe cyangwa umugore wawe bibicyaha ariko iyo ukora ku bandi bagore b'abandi cyangwa abandi bagabo b'abandi abasore b'abandi abakobwa b'abandi ntabwo ari icyaha. Ubwo rero shuti yanjye, ururimi rw'urukundo ahubwo rukora umuti cyane ni iki kintu cyo gukoranaho. Nzongera nyigarukaho mu kindi cyigisho kiri imbere.
gukoranaho ni ngombwa, umuntu atagukozeho se ubundi mwamuriye hehe. Nongeye mbivuge, urukundo amaranga mutima, connection ya yindi dacika. Buriya abantu babanye mu bihe byiza bakazamurana amaranga mutima, bagakorana ibintu bikomeye, bakanyurana mu bintu bikomeye, bakoranaho bahoberana, mbese mbese hari intoki z'umuntu kazumva bikakuzamura amaranga mutima, umuntu ntagushaka kumwibagirwa. Nubwo nta kabariro mwamwateranye. Abantu benshi bazi yuko gutera kabariro n'ibyo bituma umuntu atibagirwa undi. Ahubwo buriya rye mutera kabariro niyo itanagenze neza agahita aguruka. Kandi ibintu by'ibyibano nari je bitagenda neza nyine kuko mwibye nyine. Ese urajya gufata umugore hariya muri muriba biri bugende neza se gute nyine. Ariko yari ibintu mbese uzi ko ari umugore wawe nta mpamye ntaki bigenda neza. Ugashuti yanjye gukoranaho ni ihame ridakuka mu rukundo. Umugabo cyangwa umusore ugukunda atagukozeho nta n'isano mwagirana. Kuko umwana ari kumwe n'umubyeyi we ukamuterura uko kuno amwotsa, buriya ni mubiri urimo gukoranaho. Niyo mpamvu usanga umugore n'umwana we babasha, cyangwa se umubyeyi n'umwana we babasha kugenda urukundo rudacika. Ni nayo mpamvu nyine muri fiziko, mu mbese bino bintu biri fiziko byo gukoranaho n'amabanga y'urugo arimo, buriya abantu iyo barimo gukora amabanga y'urugo nyine baba barimo gukoranaho. Gose ibyo ni ibintu n'ibyaha gute koko? Ariko abantu rwose ashaka kujya mu ijoro badapfuye. Ubwo se gukoranaho ni icyaha gute? Nubwo yaba ari fiance wawe umukozeho nta cyaha kibirimo, kuko ni ibintu bizamura amaranga mutima. Ariko abantu baba bagomba kwiga kwikontrola kugira ngo utazamura amaranga mutima y'umuntu, cyangwa se ukamuzamura n'umuriro bigatuma n'umujya no gukora ibidakorwa. Ariko ubundi ibintu byo gukoranaho ni itegeko ku bantu bakundana. Ugoye niba umugore wawe utajya umukoraho, umugabo we n'umukoraho, ajya kugukoraho ugahita wigira gucyo kigirayo, umugore wawe ajya kugufataho ukahita mwishikanuza, yagukora mu biganza ukamwigizayo, uwo se nawe n'abandi babimukoraho, uragira ngo umutima wawe ntuzagenda. Abadamu kandi iyo bagiye bajyana umutima, abagabo iyo bagiye bajyana umubiri, niyo mpamvu bagaruka. Ariko umugore wajyanye umutima we ntasubira inyuma. Ubwo rero nshuti yanjye, kwinda biruta kwivuza. Izi nizo ndimi eshanu nagira ngo mubashe kumenya. Ibi bintu bikura amakimbirane mu rugo, abagore birirwa bapfuna hirya no hino, umugabo wanjye nta nkunda, najya mbwira amagambo y'urukundo, umugabo wanjye ibi nibi rwose ntakora ibi nibi, nyamara bari abandi mbona babikora. Bivuze rero yuko urimo urashaka kujyana mu rugo rwawe indimi z'abandi. Indimi abandi bavuga nizo ushaka kuzana mu rugo rwawe. Ariko biba byiza yuko izi ndimi uko ari eshanu. Buriya ushaka kubaka urugo ruri strong, rukomeye, rw'imbaraga, tutabasha kunyaganyezwa n'umuyaga uwo ari wo wese cyangwa n'inkubiri ariyo yose, ni ngombwa izi ndimi eshanu ko zivugwa zose nta nimwe ivuye mu rugo. Ese hari ikindi kintu ushaka kumbwira wanyongerera muri zino ndimi eshanu abashakanye babasha kwiga bakajya banazivuga bazibisikanya? Nyandikira muri comments. Niba uri mushya kuri iyi channel, kora like, ukomeze ukore subscribe cyangwa sabone, ukore share kugira ngo n'ibyigisho bigiye ku bantu benshi. Iyo gice kwa namwe nakumwe nange dohote uwimuwe naho utaha muri video ikurikira. Bye.